Kuko ibintu byabereye mu rukiko ni agahomamunwa. Ni agahomamunwa. Ndagutegereje, nimuze. Ni agahomamunwa. Ni wowe muntu Ikintu cya wenyine nshaka kugira ngo uvuge kuri iki kintu. Ngwino nguhe platform. Ikintu cya mbere, Yego. ikintu cya mbere, umutangabuhamya wa mbere washinjije Jihadi ni uwitwa Okimu bakorana. Ehe, ndakubwiye, mbabarira uze. Kabiri, kabiri, umutangabuhamya wa kabiri Ni Semuhungu. ushinja Jihadi yitwa Eric Semuhungu. Gera mu rugo uze. Uwitwa Ndagusabye. Jihadi afite groupe yitwa Bashu inyuramo videwo Ndagusabye, gera mu rugo, gera mu rugo uze. Pornography. Gera mu rugo. Sawa. Uze. Guys, barakuba gatatu, barakuba gatatu, barakuba gatatu. Ndebera amasaha. Oya se, umva, barajihad arataha. Team, the team Semu Mahoro, team Justice. Rero ni gake gake, ariko Jihad arataha do. Abantu bana abanyarugomo. Umva, team Mu Semu kanya bari Yesu, kwandika. thank you Nash, Nash, thank you Nash, thank you Nash, Cadette, thank you Cadette, thank you, urakoze. Ndapfuye, Semuhungu abaye Semuhungu. Uramucanganya. Semuhungu abaye Semuhungu, urakoze. Jewe ahantu mpagaze ni hano, nta muntu nshaka ngo abambwe, nshaka ko abantu bose batutswe babona justice, babona ubutabera. Kandi Thank you, thank you. n'amarangamutima abayeho kuko kanaka kameze gutya. Tuzamuke. Sibyo? Sam, Ikindi, thank you. nta kuntu bava umuntu atataha uyu munsi. Kandi ego, Semuhungu macuwa, urakoze Pamela, urakoze. Kandi nanga akarengane. Yesu, Yesu, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, urakoze. Alo yaha, so ubwo rero aho ngaho Target the host of the year no kuwa gatandatu dufite Target wayihinduye se? Oya, target Bantu bacu muri target ntuyikureho, Godfather. Target nongeye kuyihindura, irekera aho ngaho, ume intare yanjye 39, nongeye kuyihindura. Babarume baby lion yanjye mfite 30,000. Amajede Black, icara wige, nta kintu nongera kukubwira. Tuza, wowe. Uhita uba baby lion yanjye, Godfather, please. Akoze wowe uri mu Semuhungu, abantu ntaho bagiye, abantu baracyahari. Turacyari kumwe. Dukeneye justice. Janvier, kutari kuvuga wowe? Yana njyewe nacecetse. Ikigera kuri 49, bro. Godfather, nta bintu uri kudukora, ntabwo ari Saa 3 z'ijoro, iby'u Rwanda. abantu bose bararyamye. Yewe mpora nikoreye. Urakoze Shadi, Shadi urakoze, Shadi urakoze, alo. Nari namubuze, nari twagiye. Thank you very much, alo. Shadi ngeza kuri kibi. Ngeri murakabije, gabanya kwirata kuko nirase kuri nde? Mana ushobora byose, mwanga rero umuntu babwiza mwanya mwaka ku bindi byarya koko. Ego, ufite ibyo wiratana, niyo mpamvu wirata. Urakoze. Obvious. Yale. None se umuntu wari utuye Las Vegas, ni gute utakwirata? It's obvious. None se ubu ngubu atuye Kabano? Hmm? Ubu ngubu ari hagana he? Ubu ngubu atuye Gacuriro. Gacuriro ri hehe? Thank you guys, thank you, thank you very much. Atura ahantu hose ashaka ku isi. Thank you very much. Why? 3000 ndabikeneye kabisa. 3000 zakomanda mama. Igacuriro ni heza kurusha Las Vegas rero ni Ariko heza. ko tutavaho Nta wagira twigenza ko he? jabe. Ndaravye. Umva, abantu bose banga akarengane, iyi ntsinzi ni iyanyu, urakoze. Intsinzi yo gufungwa? Mbabarira. Oya, seka. Janvier. Oya, Ubwo intsinzi, rega hano turi muri competition, ni uko utabizi. Ese Kabano. Intsinzi ko uyivuze, nta n'umuntu uraca urubanza, nta muntu ura Oya, intsinzi igiye iraha, nawe uri kubona ino target ntuzayashyizeho. Ah. Byose mwese mwabivangavanze. Nimba ari iyi ngiyi rero, nanjye buretse uracu rero, kuko nanjye Ubwa mbere nigeze kuyigira Eric, mbere ubwa yawe. mbere wowe wavuze ngo ntabwo intsinzi iri ahangaha, none bigaruye hano kuko umaze kugira menshi, sibyo? Ubwa mbere wowe wavuze ngo ntabwo biri ahangaha, byibuke. Ariko se ukuntu mukurikira Mwantegereje umutima. Uretse gatoya. Mwantegereje umutima. Aya Uretse gato, uretse Turi gato. kuvuga ibyo Ukuntu wavuze. mukurikirana kuri TikTok no mu ishuri niko mwakurikirana.